rätt var i kassan än nåne. Saf. Saf. Ariko kubw'amakuru yarampaye numvise ntunguwe cyane uzi ko twavuganye ko ugomba kujya kureba uriya mugore wawe n'umwana ariko uburyo mwagiye mu byantunguye byantunguye ku buryo numvishije ntibashije gusobanukirwa ni nacyo gitumye buramubwira mubwiye ko aguhamagara ataguhamagara ikiganiro tukagihagarika kuko iyo utazi utwari kugihagarika nanjye nitabiye mbabarira nsobanurire uburyo mwikoze mukajya kwa sobukwe ngo nawe nta niki muzi ko nta niki habe ngo naje y'umwana wari witwaje eh akusaba ko nakwigishije nkakurira n'ukubira kirimo kwitwara gutyo ko niye mpamvu Safi ko ngukunda impamvu irimo kwitwara gutya niyi. Safi ntago nkwanga. Safi ntago nkwanga. C'est pas vrai. Impamvu irimo kwitwara gutya niyi. Nyine ukurikije nuko mbona. Urabona imyitwarire mfite ni mibi. Sareka nkubwire. Uko natekerezaga ukuzaba ntago mbona ariko birimo kugenda. Kuburyo nanjye ubwanjye birimo kunusha bikantera gahinda. Yese byagenda gute kandi uri kunerera nadashaka kumfasha muri ibibazo ndimo. Nanjye mbe nagira fondation y'ubuzima. Ikibazo uyimbwira ikibazo nyamukuru ufite niki? Gituma ntagufasha niki? Komba nakubaye hafi uburyo bushoboka bwose niki kindi ushaka ko? Inama mba nazi guhaya. Ako urabizi inama zitarimo amafaranga. Gusa ziragora. Sabe ko ngukunda kuki wumva kuki amafaranga ari bishyira imbere. Wamfashije kuna ukiga uburyo bwo gushaka amafaranga ko n'ubu uyu munsi none icyo kintu nyikwigira ndabiza ubuzima butagira amafaranga ntago uburyo urumva igihe udafite amafaranga n'ubuzima ntago ushaka kugera ibyo ndabizi neza ako pa wawe uzi ko aho aya masaha agereye aha naho igihe kigereye aha ngaha kujya ibibazo ndi gutambukamo byose kujya mbe nabasha kubitambukamo ikibura ari amafaranga ubundi bikagenda neza mbo ihangane none nsobanurire uko ikibazo cyagenze ujya kwa sobukwe umbwira amakuru yawe uko byagenze nicyo kintu nshaka kumenya umwanzuro wafashe nabo wasanzeyo sibyo noneho kugira ngo tubashe kumenya icyo dukora uko nibyo narimbwiye uyu muvandimwe ndamubwira ntabwo bishoboka safi adahari nibyo narimubwiye nta kiganiro tubukomeze safi adahari tubashe kumenya icyo gukora tubashe kumenya n'igikenewe Erega wizunguza umutwe ujye ugerageza kwiyakira ntuka kandi ikintu ndakwinginze ntukambone ngo mbonemo amafaranga icyo kintu rwose kabisa ukigenze gakeye Uya wiyimbona ngo mbonemo amafaranga niba kubwira ngo papa aragushaka wumve ko ashaka guha amafaranga nanjye nayo mfite mbabarira nshire muri make uwo mwana ngo ameze ate Cyakora agahinda si uguhorurira pe Njyeza munase singa kubone ngo ngubone mama kwa ukambone ngo mbone amafaranga ari uko utayafite si cyari ari uko udashaka kuyama wowe subona nyafite cyangwa ubona ntashaka kuyagura wowe kubibona none se abakuri batubwire bana ko na amafaranga ufite cyaho urayafite okay ibyo nta kibazo kuba yafite na amafaranga yawe nkuko ubimbwira umunsi ku munsi ati niga gushaka amafaranga mu buryo bwanjye cyo nakubwira cyo nagiye kwa soma mu by'ukuri atari uko mfite ikintu kibi ku mutima nari mfite ikintu cyiza ushaka kujya kuba nanamenya umugore wanjye ameza ate tutavugana ese umwana wanjye ameza ate na ubushobozi nari mfite burya bajya bavuga ngo agasore katirariye ngo nawe ugashaka inkumi sibyo ariko ngiye nago nshaka kwirarira kugira nshake umugore wanjye ngiye ndigaragaza uko ndi nka Safi nago nshaka kwigaragaza uko nari ngo numve ko ndajya gutira kugira mbe naba uko abandi babishaka kuko ninyenera gushimisha abandi njyewe ubwanjye bizangiraho ingaruka ariko ninshaka gukora ikintu umutima wanjye wishimiye nzabaho nishimye kurenza uko nashimisha umuntu nta muntu ujya unezeza nyine buri wese nawe nta bushobozi mfite ariko byibura ikibazo nari mfite cyamberaga imbogamizi nk'uko banyibye imyenda nacyagiye mwaka 2010 bakwibye imyenda yawe se bakwibye umugore Ari yanjye barayibye
ari umugore barayiba ndetse banamwiba telefone kuba tutanavugana nuko icyo kibazo cyavutsemo yarari gufura imyenda ye barayitwe batwara na telefone yewe rena nimba navugana n'umugore wanje ese ndishuwa neza ko umugore ari mu rugo reka basi nikore ngeyo ngende ndebe uko bameze na nabasuhuze noneho ninsanga koko ari hari nago nari kwikora ngo ntware ibintu cyangwa ngira ikintu nitwaza nazi neza ko umugore ari hari ariko ninsanga ari hari byibura nzategura ngeyo hari ikintu ngiye gukora tugezeyo baratwakira twasanze mukuru we bita ngo ni peace aratwakira aratuganiza ariko yarataramenya ko ari ngiyewe umugabo wasumaye nago twa nanubwo bananze turica turagana nana nubwo turashaka twashakaga mama wawe ariko turashaka na Sumaya twariganye ngo se kurumva mumbaza Sumaya mugashaka na mama ati mwambaje kimwe nyine dushaka Sumaya ariko nimba nariganye nawe ndashaka no kumenya ni wabo nkanagana n'abavandimwe bo bose tukamenyana ubwo mama waraza nyine ndamwe nisobanura uwo ndarambaze urinde ugenzwa n'iki ndavuga ni ngiyewe nge banyita Safi ngandi umugabo wa Sumaya akaba ni nange nabyaranye nawe nyivuga iryo jambo hama hamwe kakubona barambwira koko ngo Sumaya yararwaye ngo ni ibirozi ngo ngo byiwacu namaye ngo byabakobwa ngo bagenda ngo banyirukaho bari bose ugenda bari abayivo naba Oliva bari abamubyara ba Ivona ba Oliva ushumva naba keba bose ari Ivona ari Oliva bose bafitanye communication kuko yo kubarwanya se Ivona yambwiye byinshi ngo ajya aganira na Oliva twerekana ama video ibyo byose yarabisobanuye ndabona nakirekanye nikore ngende ndebe umwana wanjye n'umugore mageze ngo umugore ngo agera naho yibagiwe umwana we yabyaye nese nimba umugore atagitekereza ko umwana we urumva yararozwe byawe ndi Oliva yambwiraga byose ashobora kuba yarashyize abigeze ubwo byane nakubwiragaje mwumvira ngo ari mu bitaro nta bitaro arimo ari mu Binyarwanda ubwo mama we nawe intero nimwe aragira ati nabwo no kumenya harwa ari bizabagora ubwo intero nimwe nyine ni bibazo kuko Sumaya nta telefone afite ubwo kuno ugomba kubigenza rero ugomba gutwaza uwo mukuru we gake ariko bishimo buryo bushoboka ibyo ndabyumva gake gashoboka ikintu kiburanga iki yaravuze tereka nkubwiye ubwo ndahera kuri mama mu byo yabashije kumbwa nyine nibuka ibindi bite n'ukuntu nataye ubwenge narinda ariko nahari bite no gutuma utwe umwana ari kurira mu nabwira mukuru wa Sumaya bita piste basi babwiye umwana akaza kansuza ngo umwana ngo nibwo akibyuka ngo nago wamubo nose bamubwira nyine nge numva afite amatsiko yo kwa nabona umwana wanjye byibura iyo nawe aza kansuza nari ngo nawe wahavuye utamubonye na n'umuntu we twabonye n'umwana ntago wamubonye ntago namubonye n'umugore ntiwamubonye bose wamenya naha rwa na nibigeze banifuza ko tunahamenye gusa mama we yarambwiye ugira nimero yira mukuru wese uhe Oliva uya nimero y'umukuru w'umugore wawe ngo niba ari peace niba ari Yvona ya mukuru w'umugore we ya muramu we yawe nyine hari Yvona akaba na peace wo piso n'ubwambere twatumwe n'ubwambere nani gutwe ivona sewe ivona we nimero pake nange yarayimaye muhamagara mubazane se wese afana iki na Sumaya ni mukuru wa Sumaya ni wose se baba mu rugugo oya we yarashatse ewe yarashatse ubwumva we niba yarashatse nta namakuru yo mu rugo abafite nka nkuko pisa yafite ahubwo ivona ari ufite amakuru kurenza ya pisa kuko pisa ni umunyeshuri aboneka gakeya muru Yvona rero kuko ashaka nyine kuba yadusenyira byose ari nawe birimo niwe udashaka ko asubirana na none ikintu nyonyonge cyambabaje kurenza ikindi cyose ngo ninge mvana amajanja mu rugo rwa urugo wambaye birenge se naye nagiye nambaye neza ariko yarambwiye ngo ninge mvana amajanja mu rugo rwa nyine ndavuga rwambaye birenge nta mwe twari wambaye paka wamumbwiye ko nyine umva nashaka no kubisubira erega gikomera umuntu w'umugabo Safi gikomera umuntu w'umugabo ubundi kuba umugabo niwe wumva kuba umugabo ni ibi byose ubasha guhangana nabyo ukabasha kubitsinda nibimara kugutsinda rero ubwo nuko uvuga ngo ubwo uramutse unajenjika gakeye uzasanga ivone uwo mukobwa yamushyingiye rero papa ikintu kiri kubura ndazi neza ko aho naba naritwaye nabi kuri wowe aho naraba naragaragaje imyitwarire itari myiza ku muryango wanjye
ndabasabye muci inkoni izamba mumbabarire mumfashe mu rugamba ndiye ko narwana nkarutse kuko mama ubwo ndavuga mama uko yaje ati mugiye kuko nayo maje kuvuga ngo umugore ngo ninge wabyaranye na soma yangabandi umugabo ngo niri ni ikiye kiguhesha iryo jambo ryo kuvuga ngo uri umugabo wa Sumaya akaba uri numukwe wanje utaraza kiguhesha uburenganzira bwo kwitwa umukwe muri uru yego utaraza gusaba ngo wiregwe wirege unakwe ibyo byose mu gihe utaraza gukora ibyo iyo migenzo yose ngo tukwakire nk'umukwe mu muryango wacu icyo ngiye ukaba utazanye n'amafaranga kujya kuvuza umukobwa wanje na jambo niri nta nubwo ntago nubwo akagumbye guhangarwa mwita umugore wawe mukuru we nawe Yvonne araza rongya uburyo yacwishibuza arankura nk'ukurira igisambo ngo dusubire mu rugo nge kuguhukura nawe se yarahari twari mwaramusanze mama we yaramaje kudusohora ndetse n'uwo peace badusohoye nk'ibisambo tugeze hanze dukubitana na Yvonne nawe agarutse arangira ngo dusubire mu hariya tugira ngo ndagiye kutuvuganira nk'umuntu wabonye ibazo byose nagiye ncama tuhageze none aragenda araducomeka koko ngo ma ngo dore ngo kakagabo ngo kavuze ngo uragakecuru ngo kata abivuga wumva turi kumwe gutya ndabwo koko utinya imana ikije mu nararivuze ngo nararivuze kankwerekere nkugire inama safi na warongera nsubiramo arambwira ati mu gihe utaraza gusaba ngo nakwe ukabutaze n'amafaya kuvuza umugore wawe wiyita ngo n'umugore wawe ndabwo yanavuze ko ngo Ana anyango ni wowe n'abagore bawe mwafatanye n'uko urumva ko uko byagenda kose uvana amajanja ahangaho tuvire mu rugo urumva abo bakobwa bandi yaba yarabanje gucodekana nawe imbere uko ahura na Sumaya bishobora ko ari bo bafushye cyangwa se ubwo byo gihe rero byitirwa ko ari umugabo wabigeze mu ruhare ubwo rero Safi inama nge numva naguha sibyo nuko wagombye kugerageza ugashakisha ubusobozi ahantu hose bushobora gushoboka ahantu hose bushobora kuva sibyo ikintu cy'ambere ubwo ni ibintu bitatu bikurikiranye ugomba kubanza kuvuza umugore nakugiye gukurikirana uwo Yvonne nagukundira umenye ahantu umugore wawe arwariye niba ari mu mugi niba ari mu ntara ukumva ko naga ari kubita nkuko nabikubwiraga ukamusura mukabanza mukaganira ukumva n'igitekerezo cye kuko nabo abantu bamureze ushoro no gusanga baranamuguhugira ibyo uritegura ko ushobora guhura nabyo nimba umugore atari kumenya umwana nabonye ukuntu bari abantu kintu imitego baba bari guteka ni ukuvuga ngo urashaka kumenya aho umugore wawe ari witwaje iki uzanye iki cyo ariko ni nacyo nababwiye nabwiye babana nabo kubisa ibibano ese uko namwe murikoze akumfite amatsiko y'ukuntu mwagiye mumeze nk'icyanyereka iyo filime kabisa mwikoze ariko ntago nta abo mwasangaga ibyo ntago bari babifite mu mutima ntago bari babizi ntago baraga mu mitima yanyu kibijyanye kibajyanye sibyo ntago bari bazi niba muje gucyura naye ibyo kuvuga ngo mwari muje kureba iki se mwari wabi bateguje se ngo muzaza kureba nyine byibura bavuga ko tugenda nitumara kumenya byibura niba uwo dushaka kuzaza gucyura uzaba hari naho se nanone reba kuko ngo wenda iyo tuza kujyana twikorenga amafanta n'ibiki nk'abagiye gucyura amba wenda bagombaga kuba iyo muza kugenda mwikoreye bari kubakira kubera ko ari cyo mwari kubabajya ariko kuba mwaragiye gutyo gusa ni nyine ndumva agahinda iyo tubatungukaho tuzanyaga amafata n'ibiki umwana ari mu bitaro ameze nabi bariko tuje gushaka nabyo byari gusa nk'abashinyagura ariko se kubaza saka sibyo muhungu wanjye ndagukundura bize sibyo ndagukundura bize ariko inama ngiye kugura genda ushakisha amafaranga mu buryo bwose bushoboka wakoresha amaboko wakoresha ubwenge imbaraga zose zo gushaka amafaranga ubanze uvuze uriya mukobwa numara kuvuza umugore wawe Sumaya yego urumva se ko mubonye mbona wagira ngo urasinzira urimo kunanagenda ndabaga ari uri kumbwira ngo ukisubonde urimo urasinzira se ibitekerezo biba byagiye kure cyane ntabwo shaka amafaranga ugende uvuze umugore mbere na mbere mbere y'ikindi kintu cyose ugomba gukora shaka amafaranga ugende uvuze umugore ibyo nibyo nashaka kumva nashaka kugira ngo umenye kuko nge nari mfite ikibazo cy'ahantu umugore arwariye shaka ahantu umugore arwariye ubanza ushaka amafaranga ugende umusore apana kugenda gutyo ngo ugiye kureba ahantu ari ugiye kure ubwo se muri iyo mpamusanga kumusa nkaho mwagize amahirwe ni mpamusanga mwari kuvuga ngo mwari muje kureba shaka amafaranga rero ugende uvuze umugore nurangiza sibyo wazaza tukarya mu miryango yacu kwa baso wanyu no kwa bakuru banjye wese tukashakisha tukagera gute tugatwereza ubukwe ntagari ubwuma
ubwo ntago ari ubwanjye sibyo ubwo ntago ari ubwa ukwe se ubwa nyina wasumaye noneho tugende uwo mukobwa tumusabe munirege tuna niba ngombwa tunabakwera ahubwo se mu papa yenda yenda izo presidency yenda zishobora kuzaba mu gihe cyo gutegura ubukwe ubu ngubu ntimwahita mufasha safi ahubwo zigakorwa ubu ngubu akaboneka kandi byo kandi izo nama hakaboneka ngo hakaboneka nacyo gikeneye hakaboneka ubushobozi bwo kwa yenda akaba havurwa suma akaba yavuzwa noneho nibyo bikazakomezaho nyuma umuntu yamaze umugende yamaze ushate gusobanura iki sobanura neza none nyine urumva waruvuze ngo nagenda ashake ashaka amafaranga sizi impamvu mwo kuri nabitsindire kuko nta kindi kenewe na amafaranga nagende ashaka amafaranga eh na uravuga uti muzitwerereza mu bandi bose no mu bindi miryango yenda nkubwo ngo wese mufasha ubu ngubo kari bwa kenewe kugira ngo umugeni aboneke ari muzima ngo iyo process mukayikora ubu ngubo amafaranga akaboneka akavuza umugore we mbo we kuri kubwira ntago uri bubyumve neza reka mbibwire safi safi sibyo ndakumva ntago turi busubire mu mateka y'ibyahise ariko turayazirikana sibyo kuko urabizi utamenye iyo iyuva ntabwo ubasha kumenya iyo ujya no hagati yaho uva naho ujya nta n'ugushaka kumenya naho ugeze ibyo byose ugomba kubizirikana rero umuhungu wanjye ndongera gusubira mu ijambo nakunze kukubwira no kukubwira cyo kwirinda kumbona cyangwa se kumva ko ufite isuku kumva ko ufite amafaranga icyo ndakigusobanurira naherekera nkikubwira sinzi impamvu nibare ari ababarurubyiruko mugenda nara abandi bantu mugenda nabagushuka wenda bakumvisha ko ngo usafite amafaranga ngo afite amazi sinzi uko numvaga mugenzi warimo abimbwira ariko ndacyabasobanura ko uyu munsi wa none inzu ntago ari amafaranga none se pa naguciye mu ijambo basa wenda ndumva ko inzu atari amafaranga basi wamaye umunani wanjye nkawugurisha nkavuza umugore wanjye akamera neza akaba ameze neza none ibindi wenda ninshake nzangahare ariko umugore wanjye ameze neza none dutegura ibyo by'ubuko byo kujya gusatukana kwa ariko umugore ameze neza umunani senda kugwe ko mufite niko umunani senda kugwe ko mufite ko twabanye ku cyaro ko hazi waba hari ubutaka wigeze ubona data yampaye ngo ngende ngo ukatireho byuza tugabane ko urabizi neza aho tuvuka hari ubwo wabuze akapa kufite amazu menshi uya wimbarira ibyo by'amazu ndakubaza aho twavukiye ku ivuko kugira ngo tujye kwa data sibyo twavuye irimo kuno burahagenda urabizi hari ubwo wari watembere nk'umwe mu bavandimwe wanjye akubwira ngo hariya naho data yahaye iso yibuze ngo tugende tuhagabanye naraje ndahiga sibyo uyu ujya ari kugize wibuka ko nahize nguhetse ujye ubyibuka ese wibuka ko inyuma yawe hari abandi bana barumuna bawe n'ibindi bibazo ugenda wumva nuko umva ntabikubwiye wenda nzakongorera gakeya ari abo bagore bumva bavuga ngo nateye inda nk'ubu hari umfite wenda kubyara sibyo wenda icyo si ntabwo wari ukizi sibyo noneho ingorane afite we nta na mituweli afite kugira ngo ubyumve none urazana ibibazo ubwo se urumva nzatunga umugore wanjye ntunga abandi bo ku ruhande nze no gutunga n'uwawe kuko biba byashoboka oya njye simbize ngo utunge uwa nzamwita niba ngiye kumuvuza nkagira gute nkayishyira neza ubuzima buzaba bumeze gerageza rero ukoresha imbaraga n'ubwenge urumva n'umusada naguhaye n'umusingi naguhaye wo kwiga bitabaye ibyo ngibyo birakunanira uragenda wiberere hariya wicecekera ntunda kugira gute ariko nakwemereye ko mpari nkaso ndagukunda nk'umuhungu w'imfura yanjye n'umpamagara nzakwitaba ako amafaranga yose nako mubyiza urumva yenda kumuhamagara uya ntagari mu byiza nuba mpamagara tujye kureba uwo murwayi namuhekeza tukagenda nusanga ari mu ntara nonese kumbwira ngo kujyayo ni amafaranga none nzakubwira tujye urayashaka njye nimara kubibona nawe bwo nzakubwira tujye urayashaka naho ibyo by'iminani ibintu by'iminani ndakwinginze muvandimwe wanjye uri imfura yanjye uri umugabo unkurikira ibyo bintu by'iminani ntukongere no kubitekereza ese ubwo umunani ndawuguhaye reka mbyemere ko nkuguhaye numara kuvuza uwo mugore wawe umunani umaze kuwurya ejo akongera akarwara guzagurisha iki ahubwo ibintu byo kugurisha ahubwo reka nkwereke ishyira hasi amaboko ushaka amaboko wiyambaze inshuti n'abavandimwe ariko ibyasu papa wenda akamufasha kubera ko yenda yaziranye n'abantu bayo naramufashije kandi ndacyamufasha kuziranye n'abantu b'abakire basi wajyuka ukabambwira ati nawe umwana wanjye uzabo se nge nta kintu navugana none ubwo navuga ko wowe ukabaga ati umwana wanjye nyine nguhe nimero zabo kunda bangiye mu kimbo cyanjye
Safi ariko safi ko safi ko ngukunda safi nkwana raguhaye inama safi rajya ngo mbigenze gute ubuse nje kugurisha kugira ngo ukunde ufuze umugore nimara kugurisha se barabana n'abagore urabashyira sipokonze ko ufite amazu menshi ukaba ufite amasa niba nyafite rero niba nyafite ukaba ubizi kunyafite uri mfura yange wemewe sibyo rindira mpfuza yakurikirana cyangwa za kunyafite n'ese ugurije bamugire gute ibyo ushaka kukubwira ntago bashaka kubyumva ugire gute safi ibyo ndi kukubwira ntago ushaka kubyumva eje nawe ishyirahaka urumva nakora iki ko muvandi nge no kuri ukikije ikibazo numva gihari ibibazo birakomeza rero nuwe umuratsimbara kumva ngo kuko ndumva ahubwo mu gahunda mufite nge niyo kugira ngo nzasigane nange ndi hanze ese genje nindwara nzagurisha ejo nge nindwara nzagurisha cyangwa umwana wanje mutoye muri aba uyu nguyu narwara nzagurisha umugore wanje si umwe muri abo ngabo we narwara nzagurisha kandi nkako kantu harakano ikatu yaravuze ati savye ndagumuna musa kabona ntahantu yakora amafaranga yado aramutse nka kuranye ne ababyeyi batanga umunani tumuhaye rwose yarukabigenza ikintu nshobora kumukorera bo ikintu nshobora kumukorera ngiye kugerageza nsakise ni hagira ahantu haboneka akazi nzamuhamagara zakora niko bakataraboneka nawe urabayira yiyera kandi ntekereza ko nawe hari abantu uyu mwana hari abantu babanye karabana rubyiruko rwinshi bajyaga bazana mu rugo bamwe ngenda mpura nawe mbona bameze neza kuki atabegera ngo babaze impamvu niko kuki utabegera niwe birumvikana niyo yabona akazi yumva birasaba ibintu by'amezi kwezi kandi umuntu ararwaye bavuga ko ngo ntakibasha no none ko bidashoboka nge murajya ngo nkuri iki nge kugurisha inzu papa reka nkubwize ukuri ku mavi yanjye ndapfukamye musaba mbabari umfashe ndakwingi ndakwinginze mfashirize umugore wanjye nkubwire mbabarira amarira ngana gutuma andika tega matwi waraye uri ijoro ryose ndi kumwe nawe mu nzu amarira warize arenza yanga reka nkubwire amarira warize wowe urumva ibyo bintu urimo ibyo bintu byibagirwe ubishyire ku ruhande kumva ko nubona se uzabibonye amafaranga icyo cyo ndakwingiza ngo guhera umuntu gisibo nzakora igishoboka ikibazo gikemutse ko agomba gushaka ubushobozi handi atarwomba kubukura kuri njyewe nuko ikibazo tugikemuye paka nawe ntuzongeye kumpamagara umbwira ngo nongeye gukemutse yuko ubushobozi agomba kubushakira handi atagomba kubushakira kuri njye naho ngaho kandi nuko nguko ndumva nta kintu cyo kongera ketse ni wowe hari cyo ufite wongera watubwira yego numvaga nyine ibyo urugiye kumufasha nyine ni ibyo wowe wumva wowe ni ibyo wumva ibyo wumva ntago ari byo nge numva wishaka kwishyiramo ibyiyumviro byawe nawe rero sibyo ibyo wowe ni ibyo wumva nyine ku giti cyawe ni nkuko nawe ibyo nawe afite ibyo ari kumva nanjye mfite ibyanjye ndi kumva none murashaka kujya ngo ngendere ku byanjye kandi ntago bishoboka nanjye mfite ibindi bibazo reka sibyo paka nanjye ntimubone ngenda gutya nanjye katurinda gutsinda mu magambo urumva ngiye nawe ntabikubwiye ko ntakintu papa ashobora kumarira none niba wari umubwiye wamuhamagara ngo bigende gute nakosore ninge naguhamagara okay nubwo wari wamagana imaje kuvuga ko ntakintu ashobora kumarira nakintu nkubwize ukuri rwose muvandimwe wanjye ibintu bijyanye n'abana tuzahe tuganira ibindi ariko ku bintu bijyanye n'amafaranga mujye mumpamagara tujye inama tugira gute ibyo dukora ariko nanjye imyaka mfite imyaka mfite nanjye kwihaza birango no tubazo tundu zagenda wumva wenda abana bazajya bakubwira nagiye mpura natwo mu nzira z'ubuzima twose nanjye tuba dukeneye amafaranga nta wundi ndeba nakagombye kuba ndeba uyu none igihe cyo kumureho kugira ahubwo niwe uri hindukiye kongera kandeba sumva nakora iki mbuze ikindi kintu narenza ahubwo ngubwo paka ntabwo nta kindi kintu narenzaho ngo nakore iki kindi gusa barajya bavuga ngo kugera kure siko gupfa ihangane nyine nzi ko umugore niyo yarwa ariko byari bimeze kose na Imana iracyamukunda kandi nshobora kuba naboneye ubushobozi ahangaye ko hari n'ahandi Imana ishobora kuzakiza hari inshuti n'abavandimwe bashobora kugenda oya b'umugabo ukomera b'umugabo ukomera